ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, ni Imana yo kwizerwa ntirwanya ibihe, niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha kandi ku iherezo uzahabwa ubugingo. Nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho, ntabwo tugitinya habe na gato, turaritswe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye Imana iguhagazeho. Aburahamu yumvise ijwi rimuhamagara, kandi ryumvikanaga no mu buryo budasanzwe, ntiyabonaga nyiraryo ndetse nabwo yarazi impamvu mu by'ukuri bijya mbere. Nyamara ryari ijwi ry'Uwiteka wamubwiraga ko akwiriye kuva mu gihugu cye, maze akamwimurira kujya kuba ahandi yaragiye kwerekwa n'Imana. Maze yumvira iryo jwi rimuhamagara rituje, ntibyasabye igihe kinini ngo afate umwanzuro, arahaguruka agenda kandi atazi yajya, asiga ubwoko bwe ndetse n'inzu ya se. Kuko yizeye Uwiteka yabimuhanirije no guhinduka umukiranutsi, kuko kwizera kwatumye abasogokuruza w'amahanga ubwoko bw'Imana. Isezerano ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, ni Imana yo kwizerwa ntihindurwa n'ibihe, niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha kandi nibyo yarabisezeranye. Isezerano ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, ni Imana yo kwizerwa ntihindurwa n'ibihe, niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha kandi nibyo yarabisezeranye. Abamarayika baje kugenderera Aburahamu, abakira neza nk'uko yari amenyereye, nyamara we ntiyarabazi, yarababonye gusa, yiyumvamo ko akwiriye kubakira. Bari bamuzaniye inkuru nziza ivuye mu ijuru, bati mu mwaka utaha nk'iki gihe umugore wawe Sara azaba ateruye umuhungu w'isezerano. Mu by'ukuri ibi ni ibintu bitumvikana neza, intekerezo zacu ngufi ntizibishikira, kubwirwa ko uzabyara kandi uri mu zabukuru, ese mu by'ukuri bishoboka bite? Nyamara Imana yacu ntibeshya ntivuguruzwa, kandi isohoza neza icyo yavuze. Igihe gikwiriye Sara warushaje yabonye umwana mwiza w'umuhungu. Isezerano ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, ni Imana yo kwizerwa ntihindurwa n'ibihe, niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha kandi nibyo yarabisezeranye. Isezerano ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, ni Imana yo kwizerwa ntihindurwa n'ibihe, niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha kandi nibyo yarabisezeranye.
kumvira kuruta ibitambo niko Uwiteka avuga, kandi kwizera niko kuduhamiriza neza yuko ibyo tutabona ngo turebesha amaso ari ukuri ko bitazabura kuba. Uko ni nako kuduhindura abakiranutsi tukabarwa mu muryango w'Imana, kandi twatoranirijwe kuba umucyo w'isi no mu batuzengurutse bose. Ufite kwizera niwe mwana w'Imana by'ukuri, kuko yatanze Yesu ngo azapfira umunyabyaha, kugira ngo umwizera wese atazaribuka, ahubwo azahabwa ubugingo bw'iteka. Niba wizeye ibyo rero uri umwe mu bahiriwe, rangurura ririmba cyane hose yuko uwizera azakizwa, kandi iherezo rye ni ubugingo bw'iteka. Isezerano ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, n'Imana yo kwizerwa ntihindurwa n'ibihe. Niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha, kandi kwiherezo uzahabwa ubugingo. Isezerano ry'Uwiteka naho ryatinda ntabwo rihera, n'Imana yo kwizerwa ntihindurwa n'ibihe. Niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha, kandi kwiherezo uzahabwa ubugingo. Niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha, kandi kwiherezo uzahabwa ubugingo. Niwumvira ijwi ryayo izaguha umugisha, kandi kwiherezo uzahabwa ubugingo. N'Imana ikomeye ntitugire ubwoba iduhagazeho, twahereye kera cyane itubwira iti bana banjye nimugacike intege, nzabana namwe mu rugo bwanjye natoranije abatambyi b'ubwami. Ishyanga nirongeye ngo mwamamaze ijambo ryanjye, nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho ntabwo tugitinya habe na gato, turarinzwe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye Imana iguhagazeho. Nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho ntabwo tugitinya habe na gato, turarinzwe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye Imana iguhagazeho. Dufite ubuhamya bwiza buhamya ko turabaragwa b'ijuru, twanyuze mu bikomeye ntitwaheranwa n'ibyo bihe. Yatwongeye imbaraga niyo kwizerwa, yadusigiye uzajya udufasha ariwe Mwuka Wera, azajya dukomeza igihe twacitse intege.
nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho, ntabwo tugitinya habe na gato, turarinzwe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye, Imana iguhagazeho. Nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho, ntabwo tugitinya habe na gato, turarinzwe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye, Imana iguhagazeho. Turi mu biganza bizima, tuzabyina intsinzi tugeze i Kanani, tuzasingiza Uhoraho, turi kumwe n'abacunguwe, duteberana nabo tunezerewe. Itegure nshuti tuzabane mu byishimo bihoraho, tuzamura amaboko turirimbe hoziyana. Nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho, ntabwo tugitinya habe na gato, turarinzwe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye, Imana iguhagazeho. Nimuhumure kandi mukomere, iyaturemye iduhagazeho, ntabwo tugitinya habe na gato, turarinzwe. Imana ikomeye ifite imbaraga n'ubushobozi, hagarara wemye, Imana iguhagazeho. Mbega urukundo rwinshi rutangaje twakunzwe, tukiri abanyabyaha nta byiringiro, rwatumye Imana itanga umwana wayo, ngo umwizera wese abone ubugingo. Yatubitiye gakondo ihoraho, turi abaragwa b'ubwami bw'ijuru, kandi turi abana b'Imana. Mu byiza byose nta kiruta icyo. Yaje mu isi y'ibyaha, yambara ishusho yacu, yicisha bugufi cyane bitangaje. Byose yabikoreye kugira ngo ndokore
turi abana b'Imana mu byiza byose nta kiruta icyo. Kibuze kwishimira agakiza nawe ku buntu nta kiguzi nanze ndashima cyane Yesu haleluya. Yaturikiye gakondo ihoraho turi abaragwa b'ubwami bw'ijuru kandi turi abana b'Imana mu byiza byose nta kiruta icyo. Yaturikiye gakondo ihoraho turi abaragwa b'ubwami bw'ijuru kandi turi abana b'Imana mu byiza byose nta kiruta icyo. Narindi misayo y'ibyaha nta byiringiro nari mfite narebaga impande zanjye zose nkabona hari umwijima mbega ngo ndanezerwa igihe namurikirwaga nkabona yuko nzengurutswe n'umucyo w'imbabazi z'Imana. Nzamuye ijwi ryanjye mpimbaza cyane ndirimba ko nyuma yo kwiheba yampaye ubugingo birakwiye ku isi yose ivuga icyubahiro cy'Imana yacu isingizwe hose haleluya. Nikoresha Uwiteka urugendo rwanjye ubwo nari nashobewe mubwira ubwoba nari mfite arasubiza ndatangara pe mu nzira z'inzitane no mu mwijima ubuditse aratabara agahumuriza maze akaguha n'amahoro. Nzamuye ijwi ryanjye mpimbaza cyane ndirimba ko nyuma yo kwiheba yampaye
kw'isi yose ivuga icyubahiro cy'Imana yacu isingizwe hose haleluya. Imana iri mu ruhande rwanjye, indinzi iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma irahari, umubisha wanjye azaturuka he? Ko ndi kumwe n'intwari, mugaba w'ingabo z'Imana, yarwanye intambara mw'isi no mw'ijuru hose yaranesheje. Zamuye ijwi ryanjye mpimbaza cyane ndirimba ko nyuma yo kwiheba yampaye ubugingo. Birakwiye kw'isi yose ivuga icyubahiro cy'Imana yacu isingizwe hose haleluya. Zamuye ijwi ryanjye mpimbaza cyane ndirimba ko nyuma yo kwiheba yampaye ubugingo. Birakwiye kw'isi yose ivuga icyubahiro cy'Imana yacu isingizwe hose haleluya. Zamuye ijwi ryanjye mpimbaza cyane ndirimba ko nyuma yo kwiheba yampaye ubugingo. Birakwiye kw'isi yose ivuga icyubahiro cy'Imana yacu isingizwe hose haleluya. Turi abana b'umwami nyiringabo ukomeye, umwami w'abami utajyahekwa n'abantu. Niwe wimika ingoma zose uko abishaka, agatugisha buri wese ibimukwiriye. Uwo niwe Data wa twese, ni utubeshejeho. Turanezerewe kandi natwe turakomeye, izina rye rindiho. Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose. Ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi kw'iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. Izina rye rindiho. Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose. Ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi kw'iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. Twe turi abana b'umwami nyiringabo ukomeye, n'intwari ku rugamba iyo yatabaye ntaneshwa. Afite
ufite imbaraga zirenze izo twiyumvisha, kandi ubushobozi bwe ndetse n'ububasha bwe burarenga kure cyane bugategeka n'urupfu. Uwo ni Imana yacu ihimbazwa iteka ryose, izina rye rindiho, Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose, ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi ku iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. Izina rye rindiho, Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose, ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi ku iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. Turi abana b'umwami nyiringabo ukomeye, uwo niwe ujya dutuma kandi tukagenda. Icyiza cye nuko iyo adutumye adasigara, abana natwe mu nzira zose tunyuramo, ntabwo yifuza ko twabaho atari hafi yacu, ahorana natwe haba ku manywa na nijoro. Izina rye rindiho, Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose, ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi ku iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. Izina rye rindiho, Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose, ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi ku iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. Izina rye rindiho, Imana isumba byose, niwe waremesheje ibiriho byose, ijambo rye gusa, urukundo rwe nirwo rwatuhinduye abana be, kandi ku iherezo tuzimana nawe ingoma y'iteka. yazukanye intsinzi uri muzima, abarinzi babereye maso ubusa, ntakiri mu gituro yarazutse. Bukeye bwaho abatambyi bakuru, abanditsi n'abafarisayo bateranira ku mutware Pilato, batangira kumubwira ikibazinduye. Bati mutware wamubesha akiriho, yavuze ko aza ko mu minsi itatu akazuka. None tegeka duha abasirikare baje kurinda kiriya gituro, kugira ngo abigishwa batamwiba bakabesha ko Yesu yazutse. Nukuri yarazutse ni mpamo, Yesu ubu ni muzima pe. Imva ye iraranga iri mu busa, n'intsinzi ku bamwizera bose. Nukuri yarazutse ni mpamo, Yesu ubu ni muzima pe. Imva ye iraranga iri mu busa, n'intsinzi ku bamwizera bose. Maze kuwa mbere uwitwa Mariya yajyanye na Mariya undi ku gituro. Marayika yakuyeho igitare, abarinzi bafatwa n'ubwoba barakangarana. Marayika avugana n'abo bagore
shaka yazutse bajyanye inkuru nziza ku bigishwa be ntibari bagishoboye kwiyumanganya inkuru yamamara ahantu hose ku mukiza Yesu yazutse n'ukuri yarazutse n'impamo Yesu ubu ni muzima pe imva ye iraranga iri mu busa n'intsinzi ku bamwizera bose n'ukuri yarazutse n'impamo Yesu ubu ni muzima pe imva ye iraranga iri mu busa n'intsinzi ku bamwizera bose. Yatsinze urupfu azitanga ubutware bwe n'aboba kuko Yesu wacu ni muzima ntidushidikanye imbaraga ze kuko uko yazutse niko natwe tuzazurwa ibyo ngo rero byose atanga ubu ni ubusa intsinzi ni Yesu ashoboye byose niwe kuzuka nzabyamamaza batamuzi bamumenye bamamaza inkuru y'umwami wacu imbaraga z'umukiza wacu zirahari ashoboye byose tujyane n'ukuri yarazutse n'impamo Yesu ubu ni muzima pe imva ye iraranga iri mu busa n'intsinzi ku bamwizera bose twenyine n'ukuri subiranemo n'ukuri yarazutse n'impamo Yesu ubu ni muzima pe imva ye iraranga iri mu busa n'intsinzi ku bamwizera bose n'intsinzi ku bamwizera bose. tujyane Yesu ubu ni muzima pe imva ye iraranga iri mu busa n'intsinzi ku bamwizera bose. Ubwo yari mu nzira yerekeza kwa Yayiro kuko yari yamuhuruje umwana we yarembye imbaga y'abantu benshi imanukana nawe umubyigano uba mwinshi mu nzira banyuramo harimo umugore wari ubabaye yari amaze imyaka 12 ababazwa abavuzi bose ntacyo bamumariye yitwikira umubyigano ngo akore kuri Yesu yarateganye buhoro buhoro anyonyomba maze abamukozeho amukora afite kwizera dayimoni umutera uburwayi arahunga imbaraga y'Imana irakora maze uwo mugore arakira yarateganye buhoro buhoro anyonyomba maze abamukozeho amukora afite kwizera dayimoni umutera uburwayi arahunga
kandi ushima umukiza atangira gushaka uko yava muri abo bantu, ariko Yesu yakomeje kumwitegereza, maze mu ijwi rikomeye ati nindunkozeho muri njye hari imbaraga ivuyemo, kandi mu by'ukuri we yarazibiri kuba. Icyo kibazo cyaratunguranye cyane mu bantu bamubyigaga ari nacyo bitayeho. Uwo mugore yikubita imbere ya Yesu ati n'igihugu ukozeho, ubwoba bwica mubwira inkuru ye. Yesu aramuhumuriza aramubwira ati mwana wanjye ufite kwizera kwinshi, ngaho ugenda amahoro. Uwo mugore yikubita imbere ya Yesu ati n'igihugu ukozeho, mu bwoba bwica mubwira inkuru ye. Yesu aramuhumuriza aramubwira ati mwana wanjye ufite kwizera kwinshi, ngaho ugenda amahoro. Dukwiriye kumenya ko dukeneye umukiza, kandi tugasobanukirwa uburwayi dufite. Dukwiye kubyigana tugakora kuri Yesu, kuko muri we hari imbaraga yo kudukiza. Yesu wacu agira ibambe n'ukuri, yiteguye kugukiza nuza umusanga. Urataha nawe unyuzwe n'ubuntu bwe, mukoreho ufite kwizera n'ukuri urakira. Yarateganye buhoro buhoro nyonyomba, maze abamukozeho amukora ho afite kwizera. Dayima n'umutera uburwayi arahunga, imbaraga y'Imana irakora, maze uwo mugore arakira. Yarateganye buhoro buhoro nyonyomba, maze abamukozeho amukora ho afite kwizera. Dayima n'umutera uburwayi arahunga, imbaraga y'Imana irakora, maze uwo mugore arakira. Yarateganye buhoro buhoro nyonyomba, maze abamukozeho amukora ho afite kwizera. Dayima n'umutera uburwayi arahunga, imbaraga y'Imana irakora, maze uwo mugore arakira. Nawe ibyawe ntibyayinanira, bizane kuri Yesu uratahukize. Shimira Uwiteka ngihumeka, kuko ari we wenyine ubikwiye. Amashimwe n'icyubahiro n'ibibi byicaye kuri ya ntebe. Niwe musumba abami bose bo mu isi, amenyera buri kimwe byose ngihumeka. Andinda imitego y'umwanzi ashaka kundasa,
ngo muri ubuzima haneze ibigeragezo binyuranye, warebe ko nakwihagana Imana yanjye, ariko sinzareka gushima. Oya ntibikabeho, mu byiza no mu bibi Imana ikwiye amashimwe. Zamura ishimwe ryanjye mu mutima, abantu bose bamenye ko Uwiteka akomeye, niwe ukwiriye gushimwa ibihe byose. Nta mpamvu n'imwe yatuma ntamushima. Umutima wanjye ririmba kandi wishimira Umwami wakuremye Uwiteka. Zamura ishimwe ryanjye mu mutima, abantu bose bamenye ko Uwiteka akomeye, niwe ukwiriye gushimwa ibihe byose. Nta mpamvu n'imwe yatuma ntamushima. Umutima wanjye ririmba kandi wishimira Umwami wakuremye Uwiteka. Iminsi mese nimufashe, tuzamure icyubahiro cy'Uwiteka. Niwe uca inzira aho itangaragarira, maze nkambuka. Kandi n'ibikomeye abihindura ubusa, arwanira intambara zibiza kumiga. Erega uwo Mwami arankunda, niyo mpamvu nanjye nzahora muririmba iteka. Kandi Satani nta bubasha amfiteho, ni mu maboko y'Imana isumba byose. Ntabwo nzanyeganyezwa na hato, kuko ndi kumwe nawe, niwe uhumuriza imitima ibabaye. Zamura ishimwe ryanjye mu mutima, abantu bose bamenye ko Uwiteka akomeye, niwe ukwiriye gushimwa ibihe byose. Nta mpamvu n'imwe yatuma ntamushima. Umutima wanjye ririmba kandi wishimira Umwami wakuremye Uwiteka. Zamura ishimwe ryanjye mu mutima, abantu bose bamenye ko Uwiteka akomeye, niwe ukwiriye gushimwa ibihe byose. Nta mpamvu n'imwe yatuma ntamushima. Umutima wanjye ririmba kandi wishimira Umwami wakuremye Uwiteka. Ririmba himbaza shima, iyo Mana ikwiye amashimwe. Nzavuga gukomera kwe, abatamuzi bamumenye. Ririmba himbaza shima, iyo Mana ikwiye amashimwe. Nzavuga gukomera kwe, abatamuzi bamumenye. Ririmba himbaza shima, iyo Mana ikwiye amashimwe.